Aha, turashize none. Ah, beri mwiriwe. Nakirirwa gute se? Hano hari imbeba zinzengereje. Mbwiye ko nawe zahageze. Byihorere, umva, ndasiga umwenda ngafata ndaje nkwambare ngasanga ish. Yewe nanjye zahageze. Tekereza naho imbeba zigeze zintwarira n'amafaranga. Mwambere eshanu amafaranga. Nabyo umva, amafaranga narambitse ku meza, nimba ari imbeba, ariko ntinyeka ko atari imbeba. Baba barajyanye mu Ntabwo mbizi, ariko umuntu wayajyanye wese hari igihe nzamutega kureka. Umunsi umwe nayifashe nzayikanda. Ese ngo wayifata uzi ukuntu binyaruka? Nanjye nanyaruka kurusha ibuye ryanjye. None se ibuye ni umuntu? Imbeba yikubita ibuye, subiza ibyo kumbwira ngo iby'amabuye. Uzaba uruhiye ubusa. None wabigenza ute? Shaka igisubizo vuba vuba. Ah, tugomba kwitega rero. Mwumva, icara aha ngaha tuyigeho iriya mbere, umupira turembeje mu bantu bose muri abo baturanyi. Tushaka kwicara aha ngaha tubyigeho. Kabisa kanicara tubyigeho kabisa. Ariko manzi kera yataye imbeba, mbanza yumva mu nda. Umva, ngiye nasanze rimwe ndakubwiza ukuri ko amafaranga yarambitse hariya ku meza. Ifi usanga batware, nimba ari imbeba, nimba ari umuntu, ngiye byaranshatse, yego nari ngiye koga. Ibaze ko ngiye mbere nagiye kwambara co nasanze nyibuze. Ubwo se urumva ari imbeba cyane, imbeba Umuntu muntu. kabisa. Umva, dushaka igisubizo tuzajye kwihisha mwana nka nijoro asigaye kumufata uwo muntu, icyo tuzamukorera. Ngenzi ikintu twakora. Cyangwa tuzafata ibiryo tubimutege. Ikintu Turashize cyo none. twakora ni uguteka agasahane k'ibiryo hariya, umuntu agashyiraho umuti w'imbeba kugira ngo abigenderemo. Eha, ako kantu rata. Umva, nitujya mu isoko tuzajya kuzana wa muti. Kabisa tugomba kugirayo. Noneho nanapfa tuzahita tupakira umufuka tujye kumujugunya, tuzajya kumujugunya. Mwene icyo se ko ari umuntu? Ko imbeba bigira igitoki cyose se yaba ari umuntu wese ufite ubungubu atari umuntu abujijwe n'iki? Things say they wise. Uzajya usiga hanze ifunguye, uzasanga n'imyenda byose yapakiye ahubwo. Cyane niko kabisa. Byose ubona njyewe nicaye ku muryango wanjye paka. Niyo mpamvu ndi kujya. Nsigaye njya no koga ngafunga ibintu byose, no kuri wese byonyine atekereza naho njya kuri wese ngafunga ariko. Cyane ndumva waramufatiye ingamba. Azanyiba, ariko igitoki nimanurira igitoki muri wa murima wanjye nsanga ararya udufaranga mvuye kwikorera, nsange arayajyana. Ibiryo ntekeye umwana wanjye nsange yayabi. Niba wanerura umuceri mvuye guhaha buriya, niyo mpamvu nasanze umuceri wanjye yawujyanye shegombwa ifatwa irambe Ubwo batatu. mpaka nkubwire, nidusanga ari umuntu cyangwa imbeba, tujye dutega ibiryo tubishyire munsi y'ameza. Nidusanga ari imbeba, ubwo nyine asaba ari imbeba. Nidusanga ari umuntu agapfa, ntuzamvemo wa mugore we. Ako kantu niko wumva. Ntuzamvemo kugenda unarangara hirya ngo twishe umuntu. Oh my God. Tuzagenda, nidusanga ari umuntu agapfa, Urimo Satani. tuzabyisimana dushaka ukuntu tubigenza. Ariko se kamwe abapfuye ni bake. Abapfuye ni bake. Ushobora kugenda ukamvamo ukavuga ati ngo he, ngo hariya hirya uriya mugore yishe umuntu. Kwanza niwe uzazana n'umuti w'imbeba, uzazana ibiryo. Eh, ntacyo bitwaye. Utazamvamo. Tubyigeho kabisa. Niwe uzanabitega, utegera mu nzu yawe ku buryo none utege mu nzu yanjye rero uzagenda umvemo. Nibyo birimo se. Sawa nyine. Nanjye nzazana umuti nzane n'ibiryo utereke mu nzu iwawe. Noneho bazavuga ko ari yabiririye nunyihakana. Yabiririye hanze, tubiteretse hanze nyine. Ubwo nzazana telefone uzayitereka mu nzu ute kugufotora, uzamwereka videwo ntibyemere. Eh, ntacyo bitwaye nyine tu. Ah, sawa. Kabisa. Ubwo umupangu n'uwo panze ni uwo nguwo, twicecekere abandi tubihorere, kandi ntuzagire undi bivuga kugira ngo nawe atazaba arimo. Kabisa. Atagira atahunga. N'uko. Umupangu ni uwo nguwo rero, genda ujye kuzana umuti uzane n'ibyo biryo. Shana kabisa kandi amaguruke. Ihuta ahubwo. Eh, ntaribi. Bizane kabisa tubikore hakiri kare, turembeje. Igane kimwemerera uzanye byinshi. Shama ibiryo byawe. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Reka mbwire rero, amasengesho akwita Satani urimo. Kumunkojejeho. Ihangane kabisa nyine, nawe n'upfa upfane n'abandi. Kiriya kigore ni igitindi, kiriya kigore ni igitindi cyamenya kuroga. Kugeza kandi mbigendemo wasanga ariwe wishe kariya kana kari hirya. Iperereza sha nzamutanga. Ariko umugore ku mwana bw'umuntu w'abandi koko, Mana yanjye. Nsubira hariya turebe kabisa. Banguka cyangwa turebe, dutegereze. Kabisa. Rebe gutya, umva. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Reka mbwire rero, amasengesho akwita Satani. Hell no, man. It was at this moment that he knew. Kabisa. Ko gitapfuye. Urako gipfuye. Umugabo si ubutumbi pe.